Myślę o Boisku. Karate! Nie, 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 szuszo, i tak jak i tak nie. No bo ja bym zajmował, bo prawo się nie da, bo tak nie będzie. Aleluja! Pytanie, jak on wie, kana? No bo cię nie zajmował, prawo się nie da, nie będzie. A bo twój kana będzie to, twizę, pojinduka, ugasanade, na Kristo. Karimu mu nego, imana, ja nie dokte, ja tyle. Kuduhindura abakizwa ariko rero tugahindura isura uko bwije ko bukeye tugahinduka tugasana nande na Kristo Imana w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. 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 Tugahinduka tugasana na Kristo. Kristo mu mibabaro ye mu bibazo yagize mu gushushurika mu kwanga mu gutuka mu gusuzugwa kugeza ariko ku musaraba ntabwo yigeze ahindura karakteri. Yarabiraga ati ngo nimwiririre mwebwe mwe njyewe mura njyewe urabona ko kurindira kubona no kubabona bamujyanye babagore ati nimwiririre na haleluya. Petero agiye kurwanira cy'umutwe umugaragu w'abandi ariko Petero ubu kabisa ubona ni igihe cyo kurwana ni igihe cyo kwitwa bavyihoreye ibyo byinshi agera ko ajya gute arongera arakiza yari umukiza kugeza kugeza n'igihe bageze gute bagiye kumufata. Yesu ashimwe cyane. Oh hallelujah! Oh hallelujah! Yewe ndacyagisanga cyangwa tugiye ku musaraba ntabwo watubwirwa gishubije nawe ntabwo yigeze agisubiza nawe badufashe kandi tugire neza. Haleluya. Pasiteri mushumba yagize ati ni indirimbo ndashaka gusa nawe ni ijana na mirongo inani n'umunani nubwo bakwangaga ariko ntabwo wigeze kwitura inabi wagiriwe yose. Haleluya. Nanjye n'umutima wo gukunda abanya arushya cyane. Turangiza inyigisho yacu ya mu gitondo twavuze ngo uzanyemeza ko ukunda umunsi uzaba ugoswe n'abakwanga kuko uzanyemeza ko ufite urukundo rwinshi mu mutima aho n'uwawe uba hagati yawe na mama na nyogokuru na sogokuru na bene so na bene data korari bo size bo kugira haleluya bene data o haleluya abagusekera ukabasekera umunsi uzasekera umuntu akaguha ikinyiramenyo hanyuma ugakomeza ugaseka nibwo uzamenya ko wuzuye urukundo rw'Imana. Umunsi umunsi uzanyemeza kwihangana ariko nyine wanyuze mu ki mbere uko uza kwihangana mu byaka mu byaka gute kwihangana uzumva abantu benshi bavuga ngo ariko nawe mana nawe Yesu kabisa nawe urabibona ko nta kundi ari kubigenza rero nta kundi bari kubigenza pe yagize kabiri yagize uwa gatatu nanjye ndamusubiza uko ubuse wowe kubigenza usumba ntabwo ndabwo hanyuma se Kristo yari kubigenza ate mani dufashe kandi tugire neza uzanyemeza ko ufite amahoro ya Kristo mu mutima yuzuye igiye hari ibikuza amahoro byaje ukajya gute ukabyihanganira warangiza ukajya gute ukaririra mani dufashe kandi tugire neza. Haleluya. Mugabo wa pastor ari ya nago mu muzi wenda. Kora atanze madamu bagiye muri antero baratubwira. Abantu bigeze kwicwa ni modoka hirya hari harimo n'umugore wari ufite mu pastor wo muri za UTM. Kacise ni imyaka itatu. Mama nayo ntaragereza cyane. Yari jeune pastor predicateur uvuga ubutumwa bwiza yihanganisha abantu bakomeza nkuko nanjye ndimo kujya gute kwihanganisha. Nana umunsi kandi bari bamaranye amezi ntabwo ntabwo ari imyaka ntabwo arabaje noneho agiye gusura iwabo i Burundi agaruka ari iki ari intumbi ariko kukiriyo niwe wigisha abantu bakavuga bati si bishoboka bite. Haleluya. Akavuga ati mugeni yataje nyine numvaga mukunze ariko Kristo yamukunze ntakundi nyine kandi ngo ndashaka kumenya icyo Kirisitu arimo gushaka kunshakaho. Yesu ashimwe cyane. Ubundi ntabwo tugomba kwishima kubera ko ibyago byatugezeho ahubwo tugomba gushima Imana kubera ko ari cyo ishaka kugira gute kutugezaho muri ibyo kuri iyo shaka ibyago ntabwo bishimishe nimuze kunyumva neza n'abantu babyigisha nabi bakavuga ngo mwibaho byose kugira gute muhore mushimwe ntabwo nzashima kubera ko mama yapfuye ahubwo nzashima kubera ko urupfu rwa mama ari cyo barashaka kunyigishirizamo ntabwo ashima kubera ko umugore wawe yapfuye uzashima kubera ko imana yari imizi nawe irakuzi ni ishuri
muri kwa shia zavamo diplomi zite yoniyo tutengeza kwa matiko tukashimima yesa shimu chana hallelujah kiumbi kanyina zika njimjo hali shimu chana yomaza kujani mivani na yaka kristo neza yimbi seora mwe jereye hajimora soko unye uko unaryoshe yesa shimu chana imindi kwa sivishari hakushua kukufanamu uzafati ndimu fate nubuchi mundu buchi chani kani kakunda ndimu mura wenda kwenye namu mabiku chiza chani haimano na ushiru buchi mukanwa haimano uranjiza fate ndimu ndimu za shahira aliko umafena kanyoye keke aya na buchi mjindari umafitu kia nageza tukishimilane mwibawro ya tukishimilane makuma muri kino gihe abakristo n'abanyarwanda barimo barababaye hari uwo twaganiriye ejo tutari wakira na kirisito ariko twari turimo gutereta reka tuvuge gute ariko atari muri kino gihe rero ngiye inzoga nyinshi cyane yarayiteye mitsingi ariko se kunywe mitsingi iki gihe uraza kugeza ryari hari muri ya famili uraza kugeza nimugoroba ati muri kino gihe njyewe biba byashaguye n'umugore wanjye arabizi ibiki byashaguye ati muri kino gihe nongera nkibuka abantu urumva arimo aranyura hehe ibibazo ariko none se natwe tuvuze induru abizera kirisitu n'abategereje kirisitu natwe tumere nk'abagushije ishyano natwe dusakuze natwe turire kandi kirisito ahari haleluya n'umusemburo w'ibyishimo n'amahoro n'umunezero yesu ashimwe cyane nubwo bisharira ntabwo tunyuze kubyirengagiza nubwo bisharira nubwo bibabaje ariko kirisito atubera umusemburo w'iki w'amahoro n'ibyishimo n'umunezero kandi uko tugenda dusa na kirisito aturemamo iki atugira nk'igiki nk'igishusho runaka uriya reka da uriya nigisha kuri sekoteke hari umuporofeseri nari mfite ukunda abakobwa cyane kandi abivuga ukunda ubusambo so wowe ose njye kumuvuga simuvuze ariko cyashimishije ni umukristo umwe yagiye kugerageza abakristo kazi n'abakristo baragerageza kandi imana irabyemera ko mugerageza kuri urwo ruhande ariko icyo imana itemera ni ukugera gute ni ukugwa mu cyaha iratanga Yosefu yaragerageje ntiyagira gute ntiyagwa mu cyaha imana iramwirata abacishwe bugufi gakeya ahita agira gute arongera agasanga imana yemera ko kugeragezwa bitujya imbere ariko kugira ngo tuze kugira gute tuze kujugunya kimwe twemere ikindi tujugunye icyaha twemere gute kunesha icyaha imana ishimwe cyane ni ishuri imana ibigwaye ishatse byo kwiga imana ibigwaye ishatse byo kugira gute cyo kwiga byo kunyura aho ngaho kugira ngo ugire gute kugira ngo uneshe ari kugira ngo uneshe ni ukugira ngo ugire gute uneshe kristo w'umwana umwe amaze gutwara inda amaze kubyara araza turere ndashaka gushima imana tubigira ariko se ya muntu yo gushima imana akaza turamwiba gushima imana kandi ashaka gushima imana none ndari bigiye kumuhetana reka tumuhe gushima imana ndashima imana ko ibingibi imana yari yarabimbwiye neza rwose ko nzatwita ndetse nkanabyara neza imana yarakubwiye ndetse niba yarakubwiye ngo uzatwite oya yarakubwiye ngo nutaba hari inzira ebyiri iyo gutwita n'iyo kudatwita uzatoranya imwe iyo ushaka ntabwo ari ryo uzagutoranyiriza